Abakobwa ba 18 bagiye kutumaraho abagabo. Reka nanjye ndabona bajye baramutwereka niyeranje ndebe uko byagenda. No, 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 no. Kiderege rwose ushobora kwita kiderege. Meze bite bamishinga? Ni sawa. None se byagenze bite kubona umwana yatashye kare? Ko Yatashye kare, bamwirukanye kubera kubura 1000 cyo kurya ku ishuri. None se Ubundi ukorera iki wowe? None se Kankozi, ko hari imihanda bazanye iki? Nari nayakoreye Uyu ariko munsi nemeye ndarangeye mbyuka nkarabye umwana ngo ajye ku ishuri, rero ndagarutse nsanze mu yatashye kweli. Papishe, nari nayakoreye ariko bayanyambuye, umugabo yandongo yayishubije. Urambeshya cyangwa yanyweye? Ntago nayanywereye, ubuse ko natashye unyumvaho inzoga. Reka nzane uriya mwana hano ngaho ngo tubigenze. Halo. Halo. Se chéri, uyu munsi ntago turya? Oya, uyu munsi turateka, nta kibazo. Ndi hano ku muhanda. Hari ahantu nabonye agatoki mu baturanyi, mwandaza gukarasa mu kanya saa 8 nibwira ndahita nkazana tugateka. Ese turagatogosa ntibigwira? Oya, ngaha mfite sengi, sinahita manukana n'ubunyobwa nanabuguze ubu ngubu, ntegereje ko bwira gusa ngo mpite nkaca mpite nkaza, nta n'ibirenze. Nibagufata ntuzampamagare. Oya, nta birenze mwana, bafata se ubundi bankura hehe? Bihoreye, nta birenze. Urabura kwiba inkoko ngo ugiye kwiba ibitoki. Oya, icyo ibonetse cyose kibaye icyo, nawe nyibonye se nayisiga kubizi. Aho rero dore amasaha arageze, gira vuba. Ndaje mu kanya, ndaba nkugezeho, ndabikora ruzungu ngiye si ubizi ko ngiye ewana ndebaho rimwe gusa. Aha gutya ntarebe noneho inzu mu musego. Kira gutyo chéri. Gutya noneho ndumva narebe. Ariko chéri, ndabona ufite ibitako byiza. Ibitako byiza si ubiruta ibya mama Kevin? Wowe mama Kevin se shahu, mwihorere uriya ntitukamuganire. Ngaho gira. Ndabona baranogoshe. Nibyo byiza, ngashyiramo ariko buretse guhita uyimariramo, sinakubwiye ko nkunda kwishyiramo gahoro? Aho ngaho so ngarukize nkaho. Iwe iwe ako shahu ni Chéri. kinini. Chéri, si ibyo ngibyo, gake gake aho. Iwe. Noneho uzi ukuntu nshaka komeza gutyo uhita ubigira cyane cyane. Halo, ni kwa muganga tuvugana? Niho. Nitwa Rusi. Merereye mu Gatsata. Kwa Roki. Habaye iki? Mu Kiderenga. Hateye indwara ya kirabiranya muri dunda ubwonko. Umugore wese uri kuyinywaho ari gushyukwa, agashyukwa, agashyukwa, nimudutabare. Se wabimenye? Reka da. Naraye burya dutandukanye, nahise mpura n'umukire uri muri birava, abampaye 50,000 ma mva yanguriye inzoga, ntabona mva yanguriye ya liqueur bita J&B, umva arambwira chéri yinywere nyine, umva mbese nawe urabyumva, ngurira inkoko ndarya. Nibe nawe njye natahiye aho ngaho, kereka wa wundi wigeze kumpa 10,000 ejo bundi. Uriya ni imboga. Ubu nibwo mperuka imboro, Yesu we. Uriya ni.